Nungi mbaye kazi kandi ndabasuhuje nitwa Viviane ni Imari Media. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibintu abakunzi bacu amazi iminsi batubaza ubusobanuro bw'amabara y'imyenda abantu benshi bakunze kwambara. Kubona abantu bambara ko uyu munsi yambaye umukara, umutuku, umweru. Ese niihe mpamvu ibyihishe inyuma? What is the reason behind? Tugiye kurebera hamwe ubusobanuro bw'amabara y'imyenda twambara. Reka duhere ku ibara ry'umweru. Ibara ry'umweru twifashisha ikinyamakuru for woman ngo ibara ry'umweru rihuzwa no kuba umwere, innocence, kuzira ubwandu, purity, kuberwa elegance ndetse n'umucyo, brightness. Ngo giye wumva utuje ufite amahoro y'umutima mbese utajagaraye ugiye wambara umwenda w'umweru. Hari nubwo ubikora utabizi ukabona wambaye umweru, buriya uwirebye neza ntago ufite akajagari mu mutwe. Wumva uri umwere muri wowe. Wumva ushaka kuberwa ndetse wumva ushaka gucya niyo mpamvu wambara umweru. Hari n'igihe ubikora utabizi ariko n'igihe wumva utuje wumva ufite amahoro y'umutima utajagaraye ujye wambara umweru. Irindi bara ni ibara ry'umutuku ngo iri bara ribyutsa ibyiyumviro n'amarangamutima. Nkuko tubikesha urubuga rwa internet set, iri bara ngo ryerekana imbaraga. Ibara ry'umutuku ubushake bukomeye, passion ndetse n'urukundo, love. Ku rundi ruhande iri bara ry'umutuku ngo rivuga amaraso ndetse n'intambara. Ndetse n'intambara ngo abantu bakunda kwambara imyenda y'umutuku baba ari abantu baharanira gutera imbere, bari ambitious. They have ambition. Batava kwizima, impulsive, bagira amarangamutima yihuta, excitable, bigirira icyizere, confidence kandi ari abanyembaraga, energetic. Ngo bakunda kandi kugera ku ntego zabo uko zaba zimeze kose, ngo kuko batajya bacika intege. Abantu kandi ngo bakunda kutamenya kwihishira. They are extrovert. Nuko rero ngo igihe wumva ufite imbaraga, n'ubushake bwo kugera ku cyo wifuza, witeguye kugaragaza ubutwari n'ubushobozi bwawe, ujye wambara imyenda y'umutuku. Ushobora kuba ubikora utabizi ukabona ukunda ibara ry'umutuku. Menya ko muri wowe uri umuntu udasanzwe cyane. Ugira amarangamutima yihuta, ntuva kwizima byoroshye, ndetse ugirira icyizere, ndetse uru ni munyembaraga. Ibara rya gatatu ni ibara ry'ubururu. Ibara ry'ubururu rituma umuntu arushaho gutuza. Ngo ni ibara ry'umutuzo, ry'urukundo rw'abawe no kubitaho, affection ndetse n'ineza, gentleness. Ngo abantu bakunda kwambara imyenda y'ubururu bwerurutse, bracelet, bakunda kuba bazi guhanga udushya, they are creative, bari sensitive ndetse bazi no gutekereza cyane, imaginative. Nyamara ngo bakunda ubururu bwijimye, bracelet, ngo bakunda kuba ari abahanga, bigenga kandi bita ku nshingano zabo, babari responsable. Rero niba wambara aya mabara ukaba ukunda ubururu bwijimye cyangwa se bracelet cyangwa se bracelet, utazi impamvu reba neza. Ushobora kuba uri umuntu rwose ukunda guhanga udushya, uzi no gutekereza cyane, ndetse uri umuntu udasanzwe. Iyi nkuru ikomeza ivuga ko ngo abahungu bagakwiye kujya bambara ubururu, kandi ngo igihe umuntu yumva atuje kandi yifitiye icyizere ngo ajye yambara imyenda y'ubururu. Icyakana ni ibara ry'iroze. Iri bara rero ni iry'umucyo, rikaba ryerekana isuku. Iri bara kandi ngo riri romantic, akaba ariyo mpamvu ku bw'icyo kinyamakuru. Ibara ry'iroze rero bakobwa mwagakwiye gukunda kwambara ibara ry'iroze ko riri romantic, uyu muntu akubonyerera mukurura. Iri ni ibara ry'umuhondo. Ibara ry'umuhondo ngo ryerekana ibyishimo, icyizere, umubano, ubuvandimwe, fraternity n'andi marangamutima meza yose. Abantu bakunda kwambara imyenda y'umuhondo baba ari abantu bashimishije kandi bashimisha n'abandi, baba bazi gukora cyane kandi bazi guhangana n'ibibagora. Abantu bakunda kwambarira ibara ry'umuhondo cyangwa se wumva ukunda ibara ry'umuhondo kandi ngo baba bifuza kunezerwa ndetse bazi no kubiharanira pe.
Igihe rero umuntu yumva anezerewe ngagiye yambara imyenda y'umuhondo, ibara ry'umuhondo ngaho nguko. Ikindi ni ibara rya orange, ngo ni ibara rikurura amaso cyane. Iri bara rero ngo ryerekana umuntu uharanira kugera ku ntego ze, ushaka gukurura amaso y'abantu. Umuntu ukunda kwambara imyenda ya orange ngo abazi gukora cyane pe, afite ubushobozi ariko ngo batazi kwihangana. Umuntu kandi ngo aba yigenga, ari umunyamwete kandi ngo afite gahunda mu byakora byose ku buryo akenshi arusha abandi. Ikindi kandi ngo uyu muntu ukunda ibara rya orange abazi guhanga udushya, yaba imirimo cyangwa se ibindi bintu bitandukanye, abikora neza akabikorana umwete n'imbaraga. Rero niba ukunda ibara ry'umuhondo no mu buryo utaruzi wicunge. Irindi bara ni ibara ry'icyatsi. Iri bara ry'icyatsi ngo rijyanye n'ibidukikije naca. Ku bw'iyo mpamvu rero ngo rikaba ritera ibyiyumviro byo gukiza indwara, gukiza indwara, gukiza kurokora. Iri bara ry'icyatsi kandi ngo ryerekana amahirwe chance ndetse ubwumvikane harmony. Iri bara kandi ngo rikunda guhuzwa n'ibintu biteye ubwoba cyangwa bitizewe. Abantu rero bakunda kwambara ibara ry'icyatsi ngo bakunda kuba ari abantu bareba kure, bitondera ibyo bakora byose, bagira amakenga kandi ngo batajye bahubuka. Ikindi kandi ngo bakunda kuba abantu bagira icyizere hope kandi bakunda gufasha abandi. Nuko rero ngo igihe umuntu afite icyizere kandi wumva ufite gufasha abandi, ujye wambara ibara ry'icyatsi. Irindi bara ni ibara ry'umukara. Ibara ry'umukara ngo ni ibara rikomeye cyane, ryerekana kuberwa ubukire, ubutegetsi na power. Umuntu rero ukunda kwambara imyenda y'umukara aba ari umuntu uzi kwicunga ubwe, self control, kandi ngo wabasha gutegeka. Iri bara ngo ryerekana kandi umuntu ufite discipline, uyubaha, ufite intego, ufite ibitekerezo bihamye kandi usobanutse. Nyamara ngo iri bara rishobora kwerekana agahinda, kwiheba ndetse n'ibindi bibi byose. Ubusobanuro bw'amabara bujyana n'aho umuntu aherereye. Icyo dukwiye kumenya nuko nubwo amabara afite ubwo busobanuro muri rusange, ngo ubusobanuro bw'amabara nanone buterwa n'umuco w'igihugu, akarere cyangwa umugabane umuntu aherereyemo. Urugero ni nk'ibara ry'umutuku. Nkuko tubikesha ikinyamakuru cyo muri Uganda The New Vision, ngo mu gihugu cy'Ubuhinde iri bara ry'umutuku ry'abageni bambara bashyingiwe, mu gihe mu Rwanda cyangwa mu bindi bihugu byinshi bya Afurika bakunze kwambara umweru. Mu Buhinde kandi ngo abapfakazi nibo bakunda kwambara umutuku bakawujyanisha n'umweru. Mu Bushinwa ho bafata umutuku nk'ibara ry'amahirwe, ibyishimo ndetse n'ubutegetsi power. Naho mu Burayi ho hari igihe kigeze kugera umugore wambaye umutuku bakamufata nk'ikirara, icyomanzi cyangwa indaya. Kwambara imyenda ifite amabara arenze imwe bikunda kubaho cyane, ariko nk'uko abantu baba bashaka kwambara amabara ajya kujyana mu byerekeye uko amaso. Kwambara imyenda ifite amabara arenze rimwe bikunda kubaho cyane, ariko nk'uko abantu baba babasha. Ariko nk'uko abantu baba bashaka kwambara amabara ajya kujyana mu byerekeye uko amaso yabona, aribyo bakunze kwita kujyanisha, ngo bakwiye kujya bita no ku busobanuro bw'amabara bagiye kujyanishanya kugira ngo birinde ko ibisobanuro by'ayo mabara byahabana. Reka mashimire, nitwa Viviane, ni Imari Media. Ukundirihe bara. Ndabashimiye, nitwa Viviane. Niba utarakora subscribe kana kuri ako kantu k'umutuku kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu byiza Imari Media izajya iba yabateguriye. Twari turi kubasobanurira amabara y'imyenda twambara. Twarebye ibara ry'umweru, tubona ko risobanura ko umuntu ari umwere, azira ubwandu ndetse agira umucyo. Twabonye ibara ry'umutuku kandi tubona ko rigaragaza umuntu ufite ubushake bukomeye ndetse n'urukundo. Ku rundi ruhande ngo ibara rivuga amaraso ndetse n'intambara. Hirya y'umutuku twabonye ibara ryitwa ubururu, tubona ibara ry'umuhondo, twabonye ibara rya orange, tubona ibara ry'icyatsi, twabonye ibara ry'umukara ari naryo twasorejeho. Ndabashimiye cyane, nakagaruka. Ciao.